Namwe mumve impande, nimwe muzatuma abantu bahura n'ibibazo gusa. Chérie, basi, basi, mbabarira. W'imbabazi ziki? Mve ruhande uri kunyumva. Gutera imbere muri iyi minsi rero. Azi ariko jasawu. Ibintu uko byanzira neza neza, ubuzima buranze. No si kwa Simonira ateye ipera ryahise mayi na data. Abantu bari gutera imbere buri munsi, menza bari kuja ikuzimu. Aba bana ndabigaho nonara batunwe n'igipangu cy'utu tunuza tutagira, kandi ibi biti waza urabicana. Hano nzaza kuhatasha ku wa gatandatu uko bimeze. Kandi Za, za, za. Umeze ute? Komera. Umeze ute? Wari urahari? Wahora wawe. Komera cyane. Umeze ko wabaye muremure cyane. Komera nawe nu. Komera cyane. Komera. Komera. Mwe muri aho se? Turakomeye. Chérie, komera. Wowe nta kintu ugira. Ntabwo Uraza ubu nyeretse abo nsimbuje nyine. Nta nubwo ni nakubonye. Ninjye wakagombye gusubiza mbere cyangwa niba Ukibamo ntabwo nakubonye. ngo hobe hobe. Ngo basi nsuhuze. Ntukajya umenyera ntazagukubitira mu muhanda. Ubwo ni urushi. Soni. Namwe mumve impande, nimwe muzatuma abantu bahura n'ibibazo gusa. Chérie, basi, basi, mbabarira. W'imbabazi ziki? Mve ruhande uri kunyumva. Nkubure urumve utazashya rigenda uhobere abantu, ongera uhobere. Basi mubabarire pe. Soni. Namwe mwatangaraje mwahobe we wacecetse wanyumvise. Umva nyine, umva nyine. Uri kuyahagizwa ibiti wowe cyangwa mbahwanye mwese mbahwanyirize hano. Ubu ayo matwi yabo ari kumva n'undi munsi ntabwo bangeneragaho, ntabwo bangeneragaho we ntazakurangiza. Umva nyine, umva nyine, chérie, wewe urakara gusa. Chérie biki? Mwe muracyari hano? Ntabwo uzi ko gukunda. Mwe muracyari hano? Tuvanye mu rugo ariko nasiga hano, nasiga mbamugaje. Mubabarire. Ibi bintu birababaje. Mwari mwarasagaranyije, mwasheze soni mugire mwe muri guhobera. Ni ukuri kw'Imana. Uyu ni nde mwari muri guhobera? Ntabwo twari tubizi ariko. Ntabwo twari tubizi pe. N'undi munsi niba mwarabuze abatereka rero Tugende. Nawe udatuma gutumira ibyo mfite ko kurangiza, uranyumva neza? Tugende tubihore. Aramwica. Aramwica we. Tugende. Aramwica. Tugende, tugende. Nyinye genda ahubwo ngo mwise mumvane mu maso. Urabona nasiga mbakubise, urumva? Urabona ko mba ndi gutinya ngo ngeze mu rugo mama cyangwa papa yankubita. Namwe nenda bakubita uruhande mwese, nari kubahwanya, nari kugira nti nari kubahwanya. None se buriya ntabwo ubona ko ngukunda? Nari nabaye mu muyobe ku buryo ubanza ugasuhuza bariya. Oya, none se ko nateye nakubonye? Nyine ubwo urumva ndi umuyobe wabonaga wakuruwe na maquillage diridiri, ukururwa n'amabuno, ukururwa n'amabuno. musozi. Ntabwo Biriya bibera bingana n'ikirunga cya Muhabura, wari ugukururirwa n'ibiki ngo ugende uko bari amabuno? Ubundi ikibuno ni wese, ntugira ngo soni. Niba utankunda umbwire mbimenye, ntabwo nabuze abankunda. Bébé, njye ndagukunda. Bébé Mbona si bébé ki? utabyemera. Wakunye bébé zaho. Njye ndagukunda. Ntukamvugirize ubuhuha, ntabwo ndi umwana we nawe. Kandi ngiye guhuma, ngiye guhuma. Basi mbabarira. Ngiye guhuma, humuke nakoze ntakora ibintu bibi. Nukunyumva, ngiye kubara kangahe? Rimwe wagiye. Basi nyine uze Kabiri wagiye. Uze kumpamagara kuri telefone. Gatatu.